Reka nshimire abadukurikira munsi ku munsi, reka nshimire umuryango mugani abakurikira Baraka TV. Twamaze kuzuza 60,000 by'abadukurikira. Wowe udukurikira wakoze subscribe, turakushimiye cyane. Urumwe nawe mu batumye tubigeraho. Gahunda no kuzuza 100,000 tukarenga, tukuzuza miliyoni tukarenga, tukuzuza miliyoni 10. Birashoboka Barafi, natwe tukabigeraho. Naho ngaho bigeze, naho bigeze ibyo ukurikirana ibyo bintu by'isi. Yerege isi ya none itandukanye n'isi ya kera. Bitaniye he? Naho bitaniye abubu bariyandikisha, hari igitabo cy'ikoranabuhanga biyandikisha, hari abakanda kuri subscribe, buriya ni igitabo abayiyandikisha, yakanda no kunzogera naho abayiyandikisha ikishe, yakanda kuri like naho abayerekanye ko yateye preze ubwo abayiyandikishe. Ni ukuvuga ikoranabuhanga isi ryayigize umudugudu bihabanye na kera. Kera wajyaga kwiyandikisha mu bitabo gutya, kandi byabaga ari by'imbonekarimo. Ngo suba wumva isi ya none atari yatatandukaniye kure n'isi ya kera. Isi ya none yasirimutse kabisa, kandi nibyo byiza, kandi bika amateka mu buryo bwa nyabwo. Naho isi ya kera amateka umuntu yayabwiraga undi, abakuru bakayabwira abakiri bato, bakagenda nabo bakura, abakuze bavaho bakayasigira abana n'abakura babyara nabo bakayasigira abana. Amakuru bayahanahanaga nk'irage. Nibyo wumva ngo bagendaga bazungura mu bisekuru n'ibinyeshana n'ibinyabihumbi. Abana umuco ni uko wasigasirwaga, nibyo byari ibitabo by'icyo gihe byasigasiraga umuco gakondo kanani y'Abanyarwanda n'Abanya East Africa n'Abanyafurika n'isi yose. Ariko isi ya none rwose twiyandikira ku ikoranabuhanga, uzi kwandika n'utabizi birikora. Mu gihe kera nimba watari uzi kwandika no gusoma ubu warasigaraga. Ariko ntabwo twaherukanaga. Ntitwaherukanaga, ariko turakubitanye. Wiviriye iyo nanjye niviriye iyo. Urumva tuhise tuhwana amahwi nk'ibishyimbo n'imyumbati bitekeweho kandi byahoberanye. Urumva rero katuze duhoberane neza n'isi, tuyigezaho amakuru yo hirya no hino, ayo nahashe n'ayo wabonye, iyo n'ayo uri kumbaza ukeka ko nyazi, dusangire ijambo nabo n'ahabo bagira uruhare gusangira rino jambo. Mbere y'icyo nkubaza, se hari amakuru wabonye yacaca hirya no hino wadusangiza? Ra amakuru abari menshi cyane. Amakuru iyo yarebye ku isi yose, isi irimo irihuta ihindagurika. Hari aho nasanze bavuga ngo Kenya igisirikare cyaho kiri kubindana n'igipolisi cyaho. Ni ukuvuga abapolisi, umukuru wa polisi bashyizeho umugore, ntari kubyumva kimwe n'abasirikare. Ubwo rero ni cya gihe nakubwiye ibibazo byo muri Afurika ni uko biba bimeze. Ugasanga umukuru wa polisi arajya gushimuta abasirikare abafunze ati kandi abasirikare basigasira amahoro y'igihugu n'umutekano ubusugire bw'igihugu. Umukuru w'igihugu akipasa muremure nka Sebuza Ruto. Aho ngaho niho ruzingiye, aho ni mu karere k'ibiyaga bigari. Noneho wakongera ukasa nk'uwegera hino nanone kuri Congo, hari smallpox, indwara y'ubushita nayo imeze nabi cyane. Abantu nabo tubonereho umwanya wo kubabwira abanyarwanda bacu aho bari hose birinde itabahitana. Kuko tumaze kunyura mu mubiri y'amateka atikoraho. Amateka atikoraho y'inkazi. Kambanze ndebe uyu muntu nuwahe. Alo, yego, tubahaye ikaze. Natwe turaryakiriye. Tumeze neza. Ko mwaburiye he? Ariko muri ino minsi ejo harigihe naza kureba. Kuri satelite ko ntababona, ko ntababonye. Uzi ukuntu byagenze se?
Ubwo ni muri urwo rwego rero indwara y'ubushita ikajije umurego kandi wibuke ko twagiye tunyura mu bihe bitari byoroshye ese baravinye yego wowe wemera ko izi ndwara nk'uko bivugwa wemera ko zino ndwara zikorwa n'abazungu ni ukuvuga biriya birashoboka cyane hari integurano hari ni za kamere karemano hari kamere karemano ni integurano nka 2020 2022 ntuzi ko havutse indwara ya virusi virusi yitwaga ngo iki yaturutse hariya muri Nile yari mbi cyane yahitanye abantu benshi cyane benshi yitwaga ngo iki nyine ibyo byose nibyo nzabavira muzingo noneho 2024 hari yindi bitaga SARS yari mbi cyane SARS yahitanye abantu 2024 2025 nanone n'umwaka wakurikiyeho noneho habaye indi mbi cyane nanone yahitanye abantu bikabije cyane 2025 abantu barapfuye mu buryo biteye ubwoba none wagera 2009 2009 nanone habaye iyindi ndwara yagoye abantu iturutse ku bikoko byo mu ishyamba ariko byataka izataka abantu 2014 havutse Ebola mbi cyane nayo icagahigo ihitana benshi 2016 nanone hari yindi nanone yaje ari mbi cyane zika nayo yahitanye abantu 2020 haza COVID nayo yiva hasi muzini muzingi zingurura ibizingo 2022 nanone hahita haza indi nanone yahitanye abantu ku bwinshi n'aya magingo ntibarasobanukirwa ibyari byo ari byo bintu biri kuba cyangacyanga aho ngaho noneho ze wikubitiremo iyi ngiyi y'ubushita yabayeho ariko iriya yo ya mbere ya 2022 ni umubu wakurumaga ubundi ugahita uzahara ukapfa noneho yarumviye byose tuzagenda tubinonosora turebe bino biza kamere n'ibiza abantu byose twabikomatanyiriza hamwe bikagora abantu ikiremwa muntu rero cyaragowe nkuko wari umaze kubibaza haruguru hariya ko harimo ibitegurano yego harimo ibitegurano n'abana b'abantu bakorera ubufindo n'ubushakashatsi ku bagenzi babo ariko nabo birangira bibakozeho kuko nibo baturanye nabyo cyane nibo babibamo birangira aribo bihitanye ni ukuvuga umukunzi w'impyisi niwe irya mbere abashakashatsi benshi bagiye bahitanwa n'ibyo bashakashatsemo ibyo bakoraga nibyo byabahitanye ubwo urumva aho ngaho abakora ibibi imana nayo ibacungira hafi ntibarebera izuba mu kirago ibagenda runono ibaryo isataburenge runono
nk'abavuga nko nka mpox abantu bavuga badashidikanya rwose ko ari kindi cyoreza abazungu bazanye kujya badushyire muri guma mu rugo yindi ya usebye nibyo babona abaganga babo babona kazi no bari abakora ya miti n'abashira mu macupa n'abayitwara transport amasto ubuhonikira imodoka zibitwara indege byose havukamo imirimo n'amasoko mashasha itavuka ni ukuvuga ukwazivuka abakonsumateri n'abavuka babikenera kubikoresha n'abamamaza nabo ku maradiyo ku mateleviziyo ku mashosho media nabo bakora mu nganzo bityo rero business kaguka ikaba nini cyane ubona umushinga nawe uhita ujya mu bitabo by'amateka ko nawe wavutse ubonuza kuzasubirayo ntabwo bikunda ubu wakoze kamera wavuga ngo kamera izasubirayo ntabwo bikunda kamera yazize n'ibindi biza bize gutyo niko imishinga igeza n'uwazanye telefoni yatangiye agerageza ari ibigeragezo gusa ari ibigezo ariko byarangiye biba confirmed ngo telefoni iremewe ahubwo n'ikigo cy'ubuziranenge ku isi kirabyemeje n'aya magingo batitaye ku ngaruka izi zajya zidutera zibigiye usanga n'akana k'imyaka nk'ita ariko tikaturenga ababyeyi badukurikiye ugasanga umwana y'imyaka 10 ari kureshwa telefone ashobora kurwara ibibyimba byo mu bwonko no mu matwi n'amaso akabyimba ikintu kikazaho no mu mazuru kwa guhumeka yama bya bishashe bya marezo biza bikayinjira mazuru mu matwi mu maso no ku ruhu hari ku ruhu rw'umuntu haba hari imyenge uruhu ruhumekere aho hose ama network agukengereramo none ayo marezo agagutera impamvu nyamukuru mu mubiri uzatuma ujya kubonana na muganga muganga nabireba atya akavuga ibi biterwa n'iki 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 akakubwira oke nta nubwo muganga akubwira ikibitera babaganga kenshi bakubwira bike kubitera ibintu barakureka kugira ngo mujye muhora murwara bona abakiriya Nese intego ya muganga ni ukubona abakiriya cyane ni ukubona baba yavuye bakize ni ukuvuga yakabaye iba ariyo politike imeze gutya ariko abaganga benshi baba bameze nk'umushirikare w'umujenerali aravuga intambara irangiye akazi kaba karangiye nataha ahora ari ku mava avuga rwose intambara ntishire hirya no hino zanduke mpore nigira ku rugamba nitw'abantu izo nizo misa bavuga amajenerali ahora kuri iyo misa aze barafite ibyo bintu babikuye turazifite ku isi hano ni ukuvuga misa jenerali avuga itandukanye na misa padiri avuga na misa abakirisitu bakeneye kurumva nka misa jenerali avuga abaturage ntibayikeneye misa padiri avuga abaturage barayikeneye urumva biterwa n'isengesho umuntu yateye ngo jenerali we asenga avuga ngo asenga avuga rwose mana mfasha mfasha untabare hirya no hino haduka ibyorezo by'intambara birakabiboneke muganga nawe agasenga avuga ati ibyorezo biza kamere byinjire mu biza bantu none byombi bikomatanye bigore n'abarengana inzirakarengane zigorwa n'iki zigorwa n'ibiza kamere n'ibiza abantu ibiza abantu urumva nk'urugero aza akagusaka gukubita akagutsa ugutwi muganga ntaba abonye akazi ko kugusana ugutwi ubu bamwita icyiza muntu icyiza muntu nacyo nticyoroshye kiyongera ku rutonde rw'ibiza yabyifuza kandi nawe bishobora kumubaho yabyifuza kandi nawe bishobora kumubaho inde ubu muganga cyane ibyo se umutezi w'igisasu usamenya ko nawe bari bumuvunikane bakamunyuza izo nzira agasiduka ari we wagikandagiye kiturikanye ni ukuvuga ni abantu bareba runo ruhande batarebura imana irababwira nubura ubwenge nzakureka bwa hagati aho bakomeza babikora
babona n'inyungu ariko avuga nje nzabyirinda hagataho yabuze mu bwenge gato niwe kihitana sinagutsiriye umugani ngo umukunzi w'impyisi ni wirya mbere yebwa icyo gihe abanyarwanda bavuze nanone undi mugani ngo umutego mutindi ushibukana nyiraho atararenga umutaru bose irabafatani hahandi nje njambagira inama bajye bagira neza bikomereze neza bagize bazayisanga imbere bakomezanye nayo naho nugira nabi nabi yawe nayo ubuzi kwigutegereza hari imbere mwe cross mumbumbe ubundi mukakomezanye ibyo guhora ku mavuvuga ngo urasaba intambara ngo zireke kurangira ahubwo ngo zivuke hirya no hino ujye ku ntambara urwane witse abantu tega abantu ibibombo bitibi bisi zitwaye abaturage uzibite ibibombe basandare na Burende na helikopita n'imiryango itabara imbabare iri gutabara bababaye kubera intambara za wa mujenerali we warangiza ngo urasaba misa ngo Imana ngo igufashe intambara zihoreho kuko zirangiye ngo wataha akazi kaba karangiye ubushomeri bukakubona urumva ukuntu batinya ubushomeri bikaze gusumbya uko batinya intambara nta musirikare wasenga atyo umusirikare arahari yasenga atyo cyane uhereye n'aha ku gataka k'abakoro n'abakurambere ukajya no mu karere k'ibiyaga bigari we icyo bamwigishe mu kazi akora ni intambara no kuvuga intambara yo ayishimira cyane gusumbya uko yatinya ingaruka zayo nko mu rukiko kujya mu rukiko kudefanda ibihangano bye byabo yishe ibyo byabo yishe nta bitinya ahubwo atinya ko intambara yabaho nta rwanda urumva misa zabo ziratandukanye yego ariko twari turi gukomoza kuri ya ndwara y'ubushita irakaze twagiye tugira ibiza byinshi ibiza kamere byaze kuvukirwamo n'ibiza abantu ibyo byose mbikomatanyiriza hamwe mvuga ko byose byaje kugora abantu ikiremwa muntu cyaragowe ikiremwa muntu mu gihe kikiraho cyorora amatungo magufi n'amaremare byabiza kamere bikataka ya matungo na byabiza abantu bikataka ya matungo y'abantu ugasanga umuhinzi mworozi araho ari kukirana nibiza kamere nibiza abantu byose bigorana aho ngaho ese abafari hari bigitinya nibyo bituma umusaruro uba muke none akabonetse ariko kose kagahenda ku isoko niyo mpamvu n'ibicuruzwa bigenda bibura ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi hari ibiryo utinya kurya hari ibiryo utinya kurya ibiryo ibiryo byo bita modified seeds ibiryo bikomoka ku byatunganyizwe mu nganda muri laboratwari sibyo ni ko tutabitinya kubirya ibyo ntabwo wapfaga byisokera bakakubwira ngo voka yerera amezi abiri ubwo watinyuka kuyirya cyane buri ukuyirya wowe imyaka yawe ni kwigabanyuka buriya ibyo byose barya byera vuba vuba uko ukubirya niko ugabanyuka utuye i Kigali utazi uko biba bimeze ubwo wowe urya gute twe turya kigakondo kuko turi abanyagakondo tuzi gakondo n'itari gakondo turazi kubitandukanya ubwo se twakama amata y'inka y'inyambo hariya noneho y'inyarwanda noneho tukareba n'amata y'inzungu ukiyareba gutyo ushobora kuyatahura ukahita umenya kuyatandukanya ukamenya aya ni inka gakondo aya ni inka yo muri laboratwari y'intanga ubwo urumva rero ntiwanywa amata y'intanga kandi iyo umwemerera ahari icyo gihe aho ngaho harimo fagitire uhashinga imihati aho icyo ni ikibazo nacyo cyavutse ubwo rero ni muri urwo rwego tukumeza dukubita tubangura tujya nanone abantu bajye bareka gufata utu tunyamaswa tuba tuba mu ngo natwo dutera indwara nk'injangwe itera indwara yo gusemeka kuri iyi nzangwe ihirita nimba warayibaye ku ruhande hafi kwihirita buriya burwayi nabwo ibutera abantu bukunda gufata abantu bakuze n'abana bato ariko
kubera bayegera cyane bayikora koraho bakaba yakora niko sakarya nako yakaya karirie nko kumwembe cyako kigori cyako bityo yako koya ka kugezayo benshi barwaye ubwo yabwinjangwe ntibabiza abatunga injangwe inindwara muganga adashano kupima ngo abone izo nizo zihitana abantu bukeke abo zihitana benshi cyane zikomoka ku bintu nk'ibyo nanone aba batunga imbwa nanone imbwa ishobora kuruma umuntu bakagubita inshinge 60 kugira ngo imbwa yakurumyeho gusa inshinge 60 bakakongereza indi 120 gutyo bagenda bakomeza kandi utonda umurongo kwa mugabo urumva ibintu uri kwitsindagira mu mubiri kubera imitimbwe burura uhita afite umumaro n'uwuhe mumaro ufite bitewe na sosiyete y'ubu kera batungaga imitimbwe nuko bajyanaga izo mbwa guhiga ubu amashamba yararangiye ubuhigi bwararangiye naho bagusanga uhiga ikigo cy'ubukerarugendo cyita kikuhamagariza polisi na ribu bakakuvudukana n'inyama zawe n'inshundura n'icumu byose zo ntwaro gakondo zose ukazirekwa ukajya kuziburana n'inyama umva isi ya none twataye tuvuga ntabwo wacirira imbwa wowe kirazira kubera iki bigira nyirabyo nasi mpamvu wowe nyirizina ni iyihe oya njye nta nyungu nzifite nge nyungu zifite mu bidukikije bindi ariko zo kuvuga ngo zizane zibe zaruma abaturage aho ukajya kubavuza kandi byabateye n'izo ngaruka kuko imbwa itera indwara z'ibisazi bazita rabies indwara y'imbwa igutera bayita rabies izo rabies rero ni mbi cyane nubwo muganga kuvura bigasa nk'ibirangira ariko ugenda ukura wivugisha cyane n'ubundi upankika buriya nukukorohereza ntabwo ziba zashizemo virusi zayo iba yarariye ibiribwa n'ibitaribwa by'ibikoko bya bintu twavuze bitera za ndwara turi kuvuga za Ebola n'ibiki n'ibiki biki byose nse ko abaye mu bazungu bakaba bazikunda oya nyine byari bya kera bo ariko ubu ngubu uzaba iriye ukuntu bapfaga ku bwinshi bintu byinshi njye mpamba mbibabwira ni uko mbizi n'ingaruka zabyo narabibonye niyo mpamvu mba ngira abantu inama ntabwo ibyo bintu igihe tugezemo ntabwo ari ngombwa kuko urabona turi mu mfunganwa kera umuntu yabaga afite ikisambu kiva hano n'iriya kwa Rubangura ikindi kiva hano kigera iriya Kabuga noneho ibyo bikoko bikatayaya gutyo bigenda nta kintu byonona ariko ubu yava hano ikajya ku muturanyi karuma umuntu cyangwa ikamwononera ibintu kikaba ikibazo ikamurumira abana ikaruma abaturanyi ikaruma abagenzi ni ibibazo mu bibazo dufite hakiyongeramo n'ibyo twakaye dukumira ni ikibazo n'icyorezo ariko hafi menya utinya gupfa oya so gutinya gupfa ahubwo ni ugukunda abaturage mbarinda ibiza abantu n'ibiza kamere n'ibizanano byose nkabibarinda icyanzanye ni ukurinda bene gihugu mbafate neza mbamenyere n'ibigiye kubabwire kare ahubwo wowe wajya utumenyere ibigiye kuba niba uri umuhanuzi koko ariko abaturinda bo barahari hari ingabo dufite z'igihugu zikora neza cyane dufite polisi dufite inkeragutabara ahubwo wowe watumenyera kuko ubuse nkubwiye ngo ntizizatsinda nubwo zihari nka kwa ntizizatsinda ubwo se byaba bimaze iki kubaza ubuhanuzi ari bubiri hari ubuhanuzi bwa nyabwo hari n'ubuhanuzi bw'abarangamutima y'umuntu ibyo ndabyemera ariko noneho katuvuge ari bwa nyabwo ari ubwa nyabwo ibyo ngibyo ukimara no kububabwira tayari bahita batsinda oye ari ubwa nyabwo kandi mu gisirikare icyo gihe ari ubwa nyabwo baba bashaka ari ubwa nyabwo mva nkubwira ibintu biba byabayeho ari ubwa nyabwo suko bataba bashoboye ni igihe cyaba kigeze buriya umva nkubwire se umva nkubwire barafunga nkamubwire rero ubuhanuzi katubanze tuwashinga umuhanda oya iyo igihe kigeze ari ubuhanuzi bwa nyabwo kiba cyabuvuze cyabubonye ni ukuvuga nimba nkubwiye ngo hari ahantu uhanyure wowe ukanguka hanyura nyamwanga
kumva ntiyanze no kubona ntiyanze kubona yarabona rero icyo giye nka gusanga ubona abona nka kubwira komerasha ntakubwira wanga kumva no kuvuga ibi bintu byo kuri yisi ntibiba bishaka kubigorofanya ikiko mje mu kiti kiko ni gitiyo mu kiti gitiyo nubwo byenda kugira forum imwe ariko umenye gutandukanya kinini ni gitoya kandi buri kintu mu izina ryacyo ni ukuvuga iyo baguhaye ubuhanuzi bwa nyabwo kandi ariko biri bumere tekereza uri umujenerali uyoboye abasirikare 50,000 uba wumva uri kurwana uri butsinde cyangwa uri kurwana uri butsinde mpamvu uri butsinde wamaze kubona bwa buhanuzi ntabwo bikunda burya niyo mpamvu uzasanga uwo mujenerali yiberahe mu biro akohereza ba baraka mwe mujye kuri tere mupfire ubundi wakomeza amenye situation yo kwere kugenda ubundi akomeza nk'urugero habyara we bamubwiye ko atagomba gukora urugendo rwose asohoka igihugu nimba asohotse igihugu kubona intsinzi nuko agomba kubigenza gutya gutya abikoze noneho ntibyagenda neza ayo nayo abantu baba bavuga bamubwira se wari uhari barafi bamubwira wari uhari kankubwire ubuse njye ko ndi kuyaguha we ntugiye kuyageza ku bandi njye ndi kuyakubwira ndi kukubaza nanjye niba ntari mpari hari uwari uhari nawe wayatugeza nk'uko nawe ugiye kuyageza ku bandi bose ku isi yose kandi batari bahari ibyo bintu by'ibihuwange sinjya mbyemera oya kuvuga ngo baramubwiye wowe umeze nka Tomasi wemera ari uko bigushije igihe cy'umuntu iyo cyageze rwuma barafinda igihe cyanjye cyageze cyo kurangira cyo kuva ku isi nabyuka mu gitondo barafinda kamagara ati uno munsi ntuze kundeba nago mpari ubwo ndi buzire moto abana ariko ubu barafinda ntambeshyera ubwo ryaje barafinda mbwiye harimo n'imbuzi ngumye mu rugo ntibango mwatire abantu dukorana ibiganiro sinabizera reka mfate moto nshobora kugira ute nyarukireyo we nyarukire ashobora kumbesha kadahari cyangwa atari kuboneka nagera akanyemera ko dukora ikiganiro sibyo ibyo bibaho ke nahagera nafata moto hamwe nzazira nyine abuzapfa abuzapfira ugeze urahijyana umva urahijyana ntuhare ugasanga mfashe moto nagera hariya ikakugorofa nagera i Remera njya kubona nkabona dukoze impanuka ngapfa kuko umunsi wanjye wari wageze ariko ubisobanuye neza kuko niho nari nkutegeye mu ikorosi kubyita impanuka accident is something that happens without someone who's knowledge impanuka ni ikintu kiba nta bwenge bw'umwana w'umuntu bwivanze ariko kiba mu mugambi w'Imana ahubwo icyo cyite umugambi w'Imana nuko rero ariko noneho abantu bose umugambi w'Imana ku muntu yurangiye utita inzira byacamo ararangira ibyo ku ruhande rumwe nakubwiye ntariko nzahora nigisha nakubwiye ibintu bigira runo ruhande n'urundi rwakabirafinda umva nkubwire oya emera iby'Imana Imana wowe iba yarashizeho ibintu bibiri ngo gira neza cyangwa gira nabi yego kora ikikwiye wirinde ikidakwiriye nimba ukoze ikidakwiriye yarakubuze irakureka ukirwariza niyo baba gukora umuniga irakuba komera we njye nibereye mu ntebe yanjye y'inyegamo y'icyubahiro wampa hamwe narakuburiye gusa icyo nkubwiye cyose ibyo icyo nemeye cyo n'abanyarwanda baravuze ngo hari ubwo amahitamo y'umuntu amuhitana sibyo kandi akaraso katari burare mu muntu n'ubundi kamubunza turacyaganira sibyo abanyarwanda baravuze ngo hari ubwo amahitamo y'umuntu amuhitana amuhitana nibyo kuko bibiliya yaravuze ngo nagushyize imbere ikibi n'ikiza aho uzahitamo ntuzerekeze ngira ngo wagiye habe heza habe habi umusaruro n'ingaruka uzabyakiriza ngira ngo wagiye mu kibi mu kiza waba ufite uburinzi ntabwo ari tujuru kuko nibo bita inzirakarengane inzirakarengane nazo zigwa cyane muri misiyo y'ibyiza ariko inzirakarengane ntabwo uvuga inzirakarengane nabo yahisemo nabi
kuko nje nimba nje mu nshinga wa barafinda ufite ingaruka ngahitamo neza kubera kugira ngo nshimishe barafinda sibyo nyahagwa ayo ntagara amahitamo meza n'imabi ariko nanone wibuke uri kwa mugabo uri kuvura barwayi none ikihebe kikamenya ko ariho bavurira bamukeba kikahagusanga ntupfuri muganga upfanye n'ubwenge n'ubumenyi n'abarwayi bakaguhomba yego no kuvuga bigira runo ruhande bikagira kabiri bikagira uruhande rwa gatatu bikagira kane bikagira gatanu bikagira gatandatu tujye tuba turi dynamic ijisho ryacu n'ubwonko bwacu bureba nk'ibyo uruvu uruvu runyaruvu ruba rureba rukadiriye impande zose n'inyuma kiba ruri kurebera n'ujya kw'ibyo bya ngo byahabyara Imana ngo baramubwiye oya nge ndakubwira ngo byande ngo buhanuze ngo bamagayane nge byo ntabwo urumva wowe ntabwo ibyo nyenge mbyemera nyine kankubwire urabona ko ibyo atari wowe wabivuze sinje kandi magarane nawe ntiyaza kubwire ngo ibyo kamera niko nikora ngo nange simbyemera yego n'uburenganzira bwe bwo kutabyemera ariko ntibivuga ngo we yabaye gome kubisiba kwise ngo ntibyongere kubaho bikomeza bikabaho bikareba abo bireba nk'ubu ushobora kumera nka Yona ukavuga ngo wapi sinagine neve ye wapi Imana igahita iguteza urusamaki ukakuruka ahantu kukwepa nawe ibyo wivugisha ibyo ngo guhanuza Imana ishaka kugukubita igifute ikakubwira genda Inyabugogo hariya aho abantu bategera ibi bya kamera byawe byose ube wabisize mu gikapu ubihe umuntu ngo bufashize hano yaranyuza ntabyo akabitwara ugatangiza ukomereza aho uhanura burundu bwayo kandi Imana ntitume bakugorofanya ukarinda usaza wigisha kuko urugero nakubwira hari umugabo bitaga Semeyi Kakunguru yavuye hasi mu ngoma yo kwa Kabaka bazungu baza mu Rwanda mu Buganda Kingdom nono ari Katikiro urumva Katikiro ni prime minister w'iki gihe ministeri w'intebe afite iryo ranka mu ngoro y'ibwami none abakorone baje ata umwami ahita ajya kwifatanya n'abakoroni agenda kuko yabagaza amabanga y'igihugu agenda ababwira ngo dukoreshe agakoryo kanaka aha muraza turaza kuhafata agenda bukoresha ubukoryo bwose kuko yarazi intege nkeya z'ingoma ya cyane hose agenda bukoresha hose meko konguru bo hose barahafata koko kubw'inama yagiraga abakoroni no barinda bamuhira nka rya generali umva yego yari ministeri w'intebe Katikiro yongera bamuha none bamugira na generali yego ariko ibyo byose nshaka nkubwire byose byarumvishwe kuri yisi gira neza wikomereza abo yishinze atererana abanyagakondo bagenzi be byarangiye bamaze gufata bya bindi bashakaga bahita bamugira nyumba kumi amaranka bamuhanaguraho Katikiro ntagisubira ibwami ngo amubi byose yapfuye avuga ijambo ry'Imana Imana iramwajya guhanura ngo uhanure Abanyafurika atazongera umuntu uwo ari wese gukora ikosa nk'iryawe kandi bari bugutega amatwi bakumve kuva icyo gihe nta n'umuntu w'umugande wari wajya gufasha umunyamahanga kurimbura ubugande ahubwo abagande bonyine nibo bifasha yo hari ubagorofanya bakamwirengereza amavi ariko batagiye kuvuga ngo umunyamahanga ngo atorotse iyo ngo aze ngo bamutere ingabo mu bitugu abahemukira imiryango yabo urumva se nk'uwo Semeyi Kakunguru yamuhindiye ku myaka yawe cyangwa buriya byamubaye umuntu kuba ari mu generali aba ari umuntu ukomeye afite n'imyaka myinshi ni ukuvuga ubuhanuzi bw'Imana igihe cyose buraza kandi bufata uwo ari we wese mba nkubwire rero mwere ibyawe ukuntu njye mbyemera mbizi neza tusuzume duhereye kuri giga zawe ukuntu mbyemera nuko mbizi neza ufite giga cyangwa terabyte ufite terabyte ebyiri
Gotora bites zawe turaze tuzikubite hasi zihinduke mu giga kuko tugeze mu gihe cya terabytes amagiga twamaze kuko ari byo mwagambire kunkubita hasi ibyo navuga byose nubwo kuko abantu nabo barakudukiza reka twiganire bari muri comments ngabo bari kwandika kubabona reka tuganire reka bose abamajyaruguru y'isi batere comment bavuge ibyo ugiye kuvuga katubyitege twumve ko ari byo no numara kuvuga bahite batutera comment reka tuganire ubuhanuzi nibise umuntu abarimo bidescribe ngo nibintu byinshi cyane ubunkanje nshobora kuza kuko niwe ahangaha kwa warafinda ngo ubuhanuzi n'ubuzima tubamo isi mu buzima tubamo describingwa n'ibintu byinshi cyane nibwo bisobanurwa n'ibintu byinshi cyane iyo tugiye mu nzozi ibiherekeza iyo tugiye mu nzozi inzozi ziza kubwa ibyifuzo byacu inzozi ziza kubwa umugambi Imana idufiteho inzozi ziza kubw'ubwoba dufite mu buzima bwacu noneho ubuhanuzi butandukanyiriza he n'inzozi byose ni bimwe niyo mpamvu inzozi sibyo kuko ubuhanuzi buza mu bice byinshi hari abo bita bakarosi karosi ni umuntu urota ikintu kigasohora kiriya kintu yakubwiye nacyo ni inzozi hari n'umuntu uhagarara gutya akavuga n'Imana Imana ikamubwira nka gutya nicaye ahangaha barafinda Imana ikambwira barafinda nka kubwira ati barafi Imana imbwiye ko igiye kuguha imodoka aka kanya ntawe mvuye nkanabikubwira mwa kino kiganiro ubwo ni ubuhanuzi Imana impaye gutya ariko twese yaduhaye urukumva kurota abandi bagira kuvugana nabo direct urabyibuka cyo nushaka kuvuga hari abarota babona nk'uko kwawe hari n'abarota basinziriye hari n'abarota bagenda iyo uri kubona ntago nzita inzozi cyangwa uri kugenda ntago nzita inzozi ngitijwe sibyo icyo bita kubonekerwa se nibiki byose nijwe sibyo noneho rero cyagihe uryamye impamvu byo bitandukanye nijwe iyo uryamye burya abantu benshi bakunda no kwibagirwa inzozi barose baryamye kuko nyine Imana iziguha usinziriye ariko umuntu umeze gutya uhagaze gutya ntago bimubamo nyine ababireba nk'igitabo kiri ahangaha sibyo wari wajya ku rugamba urebe generali ukuntu agera ahantu akareha gusa kwihumura akababwira munyura abandi munyura aha mukanya gato bakavumbukana abantu ibyo bintu nabyo wabyita inzozi oya si inzozi nyine kandi aba yateguye kandi tukubise urugendo tuvuye hano tuvuye i Kigali tugeze Gitarama none ahari ishamba nta n'abantu bacyaracyara ariko akahagera gusa agahita abyumva nyine nose iyi kamera yanjye hari ahantu ntajya kuyitunga sibyo hari naho nayitunga rero mu generali nawe muri experience afite areba niba ahagaze ahangaha akavuga ngo ino nzira tinyuzemo yaduteza ibyago kurusha ahubwo kuko ndi kubona yaduteza ibyago reka tuyitangire sibyo bamwe abanda cyangwa reka tuyinyure gutya bitewe n'uko yapanze mu buri experience ye mu kakora akazi ke none kankuho urugero ari ahantu hagera ibyo by'inzira uzanye nta kayira kahari nge nshaka kuguha ubumenyingiro ntabwo nshaka kukugora ubumenyingiro ntunangorofanye oya ntawe nakugorofa ari ahantu agera mu generale agahita ahumurirwa gusa yego bitewe na biriya twatangiye tuvuga ko afite experience mu bwicanyi yaba yaramenyereye kwicana cyane agera ahantu bikikora nk'amashereka akumva ngo hari abari minota nawe yaramenyereye kwicana yaramenyereye urugamba nyine wumva ariko cyikunyita gusoma bibiliya wumva bibiliya ku rugamba ntago ihita ubwicanyi babwita urugamba deka nakubwe wingorofanye ikiko tukite ikiko gitiyo nacyo tukite mu izina ryacyo nubwo byenda kumera kimwe ariko buri kintu tukite mu izina ryacyo kuko Imana yabwiye Adamu ngo ibyo bintu byose genda mu byita amazina ntabwo yibeshe bityo rero nimba yagiye ku rugamba kwica ntabwo generali mu nshingano ze atandukanye n'umusirikare uri hasi umusirikare uri hasi barambwira n'igihumeka cyose wararike mu gihe umujenerali ahageze arababwira nubwo nababwiye ngo biriya mwararika ariko uwo mumureke urumva we afata icyemezo cya nyuma ariko ni ukuvuga we ni ukuvuga ibimubamo byose yageze ahantu we ubwe arabimenya ngo hano hantu
nubwo tutaratangira urugamba ariko ndumva ntari buharenge reka ngusobanure reka nkubwire ndumva ntari buharenge arabonekewe ararose kandi koko mu masekunda make bakamukemura akavaho aba yaba yarose aba yabonekewe n'inzuzi bimeze bite reka nkubwire mu munararibonye bwe sibyo munararibonye bwe cyane ko batabarwanya umunsi wa mbere nubwo yakomeza ariko hari igihe ahura n'abantu akavuga ngo aha ngaha kuhava ni hamana byatewe n'iki yabonye tekinike zose yakoresheje bazimurusha bafite n'izindi aho uri gusobanura urugamba rwamaze kwambikana ahubwo nje nakubazaga mu gatse ataragera ataranabona atarana akafata kanajomera akabona nta numuntu uhari ariko muri we akumva aho hantu atari buharenge ni bya bindi twavugaga rero sibyo kuko nshire mu gikamyo nshire no muri mudu neza rero ni bya bindi twavugaga nk'ubu nkanje hari gihe mbyuka nkumva umubiri ntunguye neza nkumva nta byishimo mfite bwaza kugera imbere ntaza kubona ikibi nkabona ko nabyutse umubiri wanjye ugitegura sibyo ukama n'ibimenyetso kuko nkabyuka numva nta muntu twavuganye nabi nta n'uwo nabwiye nabi nta n'uwo nagize utari kunkumva umubiri ndabihiwe nkumva umubiri wacitse intege nkumva kuvuga umubiri wawe havutsemo imburira yego iri kukuburira yego byagera nka saa saba nkabona ikintu kibi kimbayeho amarenga wenda ntiwayazirikanye ntiwanabyitayeho yego ariko kera gakibira yego generali nawe muri bwa bunararibonye bwe n'ibiki byose afite uburyo nyine kuko umusirikare muto baramubwira ati caho nta gutekereza kabiri sibyo ariko umusirikare mukuru agira gutekereza kabiri agira kumva imbuzi agira kumva ijwi agira gutekereza guhuza ibintu byo yabonye ibyo yumvise n'ibiki byose uwo mwanya aba ufite rero hari igihe yumva ageze nk'ahantu akumva imbaraga z'umubiri zirashize imbaraga z'amasasu zihari kavuga ati rwose ntacyo nize mbona rwanyi nyinshi ariko hano ngeze nubwo ari ahantu hasa nk'ahoroshye ariko numva umubiri we rero yumva urupfu ruri kumunuka umubiri we rero rwahumuye kuri we rero ngo bimuteguyemo umubiri wo wabikuruye ufite kamera wabifotoye n'uburyo ari bupfemo ahubwo none ubutumwa bumurimo bumukirigita ngo niyo mpamvu mu generali uri hafi ko si generali gusa nkanjye reka nkubwire nk'uko nteye niba ngiye kuva aha ngaha ari nka nimugoroba saa tatu wenda nk'impyisi iri hariya haruguru cyangwa se nk'imbwa cyangwa se nk'ahantu hateye nk'ubwoba iyo hahagaze nk'umuntu ubwo ni kukubwira ko ngiye ku giti cyanjye iyo hahagaze nk'umuntu ahantu unyura haba hateye nk'ubwoba hahagaze nk'umuntu ngiye mbimenya ntarahagera abo bantu rero bameze gutyo usobanuye neza abo ni abavuka ku gataka k'icyangugu nawe uri umunyacyangugu yego ubwo rwo rubaye rutsabana ntuhatinde ntunagorwe twagiye kuko buri muntu n'agace kawe mbanze ibyaha njyewe nibyo nakubwiye nko mu mubiri wanjye iyo mbyuka hari nk'ikintu kiribumbeho gikomeye noneho nkubaza akabazo k'amatsiko reka nari ndi kugusanura abahanuzi tutabeshya abantu nk'ubu ngubu barasinda nka gutyo uhora wifuza kuyobora u Rwanda nk'ubu nk'inzozi zawe ushobora kugira 95% zakubeshya ushobora kurota ubu se wowe reka nsoze reka nsoze wumva utari gutera ikirenge mu cy'abamuke babanje koko waje kubabera abavugizi hano ni ukuvuga ibyo bintu ni biriya bimwe uvuye ruguru uhakana nk'utega agatego nk'umanura ushyira ubwemo neza mu rwina nawe uritanze uguyemo reka nsoze sibyo nk'ubungubu ushobora kurota ukarota ufashe idarapo ry'igihugu uri kurahira ushobora kurota ukarota uri gufata ikirangantego uri guhindura nk'amagambo amwe n'amwe ushobora kurota ugafata inoti ya 5 wayikuyeho washyizeho 50,000 ni urugero izo nzozi zawe si zo ziri kuganisha mu cyifuzo cyawe none ubisanisha na biriya bya generali ku rugamba we nta nzozi none baba bafite ari muri puretikoma tuvuge n'urugero none se ngiye muri politiki uba wumva narahagurutse mu nzozi nta puratike mfite rero ga hari ibintu umwe mwitiranya aho niho dushingira tureba giga y'umuntu tureba n'imyaka afite
tureba namaranga mutima ye ahagwa ahagwisha tukahita tumubona imboga mu menyo barafi umva rejigazanye n'uzimanu we kukunje urabizi nitamanyura vuba vuba kuko mbambona umuntu uzimugora zimuvuna gusa oya no musi naje rwose nikwije pe kubwiye kuri ko kubumenya ubwo kwa tukiri ku nzozi rero ariko rero reka nkubwire reka nkubwire banzu washinga umwate mbere y'uko defana ujye ubanza umenye ko habitandukanyirizo ry'abantu mu cyo bita age groups mu myaka. Yes. Ni ukuvuga nimba warabonye bike warumvishe bike warahuye na bike waravuganye na bake warabanye na bake bitandukanye kure cyane n'umuntu wahuye na byinshi. Ibyo byose nsobanuye haruguru hari. Oya. Ni ukuvuga oya njye nemera Imana nka nayizera. Barafinda umuntu Imana yahaye ubumenyi cyangwa subwenge karemano umva ntibizagutunga ubugi ukagira ama experience n'ibiki byose bishoboka bikarangira umuntu Imana yahaye ubumenyi. Reka nguhe nk'urugero sibyo mu gukorera Imana urabona ko hari umuntu Imana iza ikihitiramo tuvuge nka ba Sawuli Imana ntago yamutunyeho ukundi yaramwiyegereje yagiye kubona abona ngo ba sibyo tubihuze n'igihugu hari umuntu ufite ubuhanga bukabije ku buryo igihugu kimumenya akabona akazi adakoze ikizamini bikangoma ko igihugu kijya kumwishakira sibyo hari nundi ujya muri ka kazi yakoze ibizamini kako bwa bumenye afite igihugu kirabukeneye irajya kumwishakira namukurakiranira rimwe irangombwa namwishyurira amasomo amwe nano sibyo no mu ijambo ry'Imana hari umuntu Imana ibona izabyaza umusaruro kurusha abandi sibyo imwihamagarire atabigizemo uruhare yewe atanabishakaga ariko Imana imutoranye mu bayo ayikorere hari nabandi bazakorera Imana babigizemo bagiye kwiga theology bagize bate bige bagire bate badafite n'impano yabyo ariko babyisangemo kuko babiharaniye hari n'uzabijya amatabihaniye Imana yamubonyemwo ubushobozi bwo kubigiza ute ngo kuzabibyaza umusaruro hari n'umukozi w'igihugu rwose utazeje gukora ikizamini utazifuza no gukora ako kazi bamujyanyemo akisanga yagakoze kubera ku buhanga bwe azi nyine igihugu gikeneye abanyabwenge cyamukurikiranye yagiye kugikorera. Aha ukoze neza cyane biriya byose wavuye ruguru utondekanya wowe ubwawe urabyisenyeye gute uhereye ruguru nyine ubisenye ibyo nakwe nakurungurutsagamo unyeretse uru ruhande urangiza unyerekanuru utangira kunyerekanuru ni ugarukirize ubu nanjye ngiye kugusoreza hano impande se rero ganje uvuga nkubara kuko njye narababwiye buri muntu ngera imbere buriya mba mfite uburyo mubaruwe ni ukuvuga abantu abakuze bagiye batsa imigani ibyo migani yaganishaga kariho ngo ukuri kurangirira mu biganiro yego ukuri gushira mu biganiro hari abantu bajye baganira n'abantu n'abandi ariko kubera habaho ikintu twita koroherana akaba yavuga ibintu agatangira kiriya kintu agipinga ariko bigasoza anyereka ibyiza byacyo kandi ari we wazi unyereka ibibi nyuma agasubiza kandi atabizi nabyikora nk'amashere abantu benshi nibo dutunze nibo tujya twita abanyamujyaho byerekeye unyuse nyamujyaho bigiye se umenya aho wikarasa gusa nawe kariya se kwari ako nyuzizemo kugira ngo n'abantu bamenye ko bibaho ariko nje icyo natsindagiraga mu haruguru hariya mu buhanuzi bw'ukuri na rya tekinika ry'abagorofanyage bariya bakoresha amarangamutima kubera ubufanafana gusa ariko nta kuri kubirimo yego abo bantu nibo bakabya banakabya naho wa wundi ufite kwa kuri kw'Imana yego we arakubwira nta nubwo agora ajya hariya kugorwa nawe byemere cyawe ureke kubyemera nyamwanga kumva ntiyanga kubona njye nimba nkubwiye akantu ngwaka
Yego. Karibu kugende gutyo ukandusha impaka. Nje se ndinda mburana nawe kubera iki? I don't argue with the fool. Eh ni ukuvuga if you argue with the fool then you will be the second fool. Yego. Eh you had it any good now hit ubi cyakabiri. Cya ububa cyakabiri. Cyakabiri akaburi cyagatatu kinzana none mukifatanya mugwe. Ni ukuvuga iyi duniya ukuntu biba bimeze Imana nari nagutezaga kuryo nimba abantu bahanura cyangwa bakurikiza imyaka bafite muri age group matsinda imyaka guhera myaka 14 kumanuka no guhera kuri 14 kugeza kuri 24 abo none ukahera kuri 25 uzamuka mpaka kuri 35 nitanu ubu hagati nti harimo abimyaka 10 barutanwa none kuva kuri 36 kugenda mpaka kuri 45 none kuva kuri 46 kuzamuka mpaka muri za 65 kuva muri 65 ngeza ku 100 yego abo bantu bagiye batandukanye ariko ashaka kugira imyaka myinshi wende cyo twakwiseguraho ariko ari wa muntu utazi gusoma no kwandika atazaho biva naho bigana ashobora kuba azi gusoma no kwandika ariko yari umujura kera ariko ubu atagifite imbaraga zo kwiba yego cyangwa yari inyangamugayo kuva kera arinda sazira mu ruganda rw'ubunyangamugayo cyangwa yari inkunda mugayo arinda yisaziramo cyangwa ahagataha akageramo agakizwa kabireka abo bantu rero baratandukanye none hakaba n'abandi tujye mu kiciro kiriya cy'abasirikare bajya ku rugamba bazirwanye intambara nyinshi akarwana i Rwanda yararwaye i Buganda akarwana ya Kongo akarwana i Burundi akarwana akajya no mu mahanga akarwana abo bantu bajye bakora imirimo y'ubumenyi ngiro ni ukuvuga bose Imana itoranya abahanuzi yego no mu baganga itoranya abahanuzi no mu barimu no mu basirikare n'abapolisi n'abahinzi n'aborozi nabo muri perezidansi sibyo wowe ntuzabura uwo muri perezidansi nguze usuzugure ngo umuhanuzi w'umuhinzi cyangwa umworozi ujye ubona batabapinga bakabita basazi bakabajyana indera kubatera inshinge ngo ibyo ni amaranga mutima bayo ni amajwi yumva barafinda ni amashusho reka twongere tugaruke sibyo reka kino kintu ndagenda nk'ukumakuma reka kino kintu nyigusoreza mukadobo neza noneho reka kino kintu nyigusoreza umuhanuzi batumwe n'Imana byukuri batumwe n'Imana byukuri atari wa undi witumye ibyo bintu ntibyamubaho kubera ibyo ngibyo byo kuvuga ngo bamufashe bagiye kumufunga kubera ko hari ubuhanuzi buteza umudugara muri rubanda nk'iyo uje uganura ngo abantu bahunge ngo intambara igiye kuba batagenda nka Magayane yari umurwayi nyine mbo reka nkubwire sibyo yari iki nawe yari umurwayi umva reka dukomeze banza ugende ntagira ku kantu tuze gukomeza abo simbazi nyirabiyoro ntaho yataniye na Magayane abo simbazi kuko se nabayo sinzi nawe yari umurwayi ni uwavuba nsabagasane simbizi abo ntago mbazi reka nsoze Ruganzu yari umurwayi reka nsoze katubaze tutsindagire ku bantu Ruganzu Ruganzu bavuga ngo yari ikigoryi se yari umurwayi se kuki bamwita ikigoryi nuko yabonaga ubukoryo bwe nabwigisha abantu nka ba Baraka wowe ba Baraka na ba Mubaraka bose akamubereka ko bazabukoresha kumugorofaje ariko se barate ubwo tugeze ku rwego rw'uko nanyu ndebera mu bagorofanya oya kumbona twatangiye neza tukatiri gusoza urumva abagorofanya umuntu reka urugero rwo reka nkomeze kuri Baraka nuko ari nge turi kumwe nuko hari hano reka dukomeze barafinda oya reka nsoze banza nkakwereka akantu k'abantu utagomba guca amazi sawa ni ukuvuga bano bantu
bari abantu Ruganzu impamvu bantu benshi bamwita kuriya babimwise atakiriho yego yo baza kubimwita akiriho yari kuza bakabonana yego akabakoresha ubufindo akamwira noneho wowe kankuhagarike hano uzahagume mirere na mirere na nubu bamukerarugendo babaza kumutanga amafaranga kuri leta bamurere abantu rero bemera babonye nkawe ubandekere nge ubudahari umva noneho nkubwiye umva nkubwiye wenda simakanye ubuhanuzi sibyo ariko hari ubuhanuzi bukwiye abayobozi ngo zekankubwire nega matwi bukwiye rukwiye abayobozi bukwiye abayobozi nawe nawe bire ari babutangaza kuko nabo babikwiriye cyane hoya hoya ngewe ubareba babuhanurirwa n'uri umva nkubwire bukwiye umuhanuzi mu buryo busobanura reka tegereza imana ikaba yabuma ariko imana yabuma oya rubanda rusanzwe umworozi usanzwe imana yabuma urabona hateye social media Imana impaye ubuhanuzi bwo muri presidence mu rugwero mu Rwanda yego kandi urebe kuhanyura reka nsoze barafi reka nsoze reka nsoze wo ushaka kumvangira no gushyiramo ibyawe imana reke kanwa kandi yego imana impaye ubuhanuzi bwo muri presidence ndangije ati barafi harya no vite cana ati yego ati cana kamera sibyo ubwo ngubwo uretse imana mu gutanga ubuhanuzi umuhanuzi udukurikiye ajya asaba imana ubwenge iyo ari ubuhanuzi bukwiye presidence bukwiye kujya muri presidence nkurahiye ukuri pe nago wabura uburyo ugera muri presidence iyo mbikurahije ukuri iyo ari ubuhanuzi bukwiye ingabo reka nsoze kuri kwawe kungana na experience yawe reka nsoze reka nsoze iyo ari ubuhanuzi bukwiye kujya mu ngabo ntago ushobora kubura kugira mu ngabo reka twinjire mu bibiliya mbegimingero kwinjira muri bibiliya ujya muri bibiliya oya ndajya muri bibiliya kugira ngo wumve ko ibyo ndi kukubwira ari byo iyi imana yaguhaye ubuhanuzi imana yahaye umugabo ubuhanuzi ngo imujyane ku mwami avuga ati hari ahantu kataraho kwisukirwa ndabigenza nte si yego hari ahantu kataraho kwisukirwa ndabigenza nte sibyo imana iki mu buhanuzi nkira perezida nahita nyibaza ati uriya muntu uko byagenda kwese twese tubyemeranye perezida ni umuntu ukomeye niyo mpamvu arindwa kuko yagize ikibazo bigira ingaruka ku baturage kuba ikomeye byo ntago tujya kubiharira perezida ni umuntu ukomeye mu gihugu sibyo kumugeraho rero niyo mpamvu bigoranye kuko arakomeye ariko akomera ku giti cye abandi baba bakomeye ku giti cye ibyo ntago mbihakanye kandi baba bazana mukuraho ibyo ntago mbihakanye barafinda ibyo ntago nabihakanye hari abikomeza hari n'abakomeza ibyo ntago wora bifata ko wabishatse sibyo nimba abo bantu baragiye basaba imana mana mikimenyetso cy'uko ko kubuhanuza ari ubw'umwami imana ikambwira uce muri izi nzira ubigenze imana ikamwiyoborera none wowe urashaka gufata ubuyobozi aho kugira ngo usabe imana ubwenge bwo kukuyobora kujyana mu buyobozi ugasaba ubwenge bwo kukujyana nabwo nta nubwo wasabye ukaza kuri kamera wowe niba ugiye kuri kamera ukabwira abaturage sibyo ngo muhunga intambara igiye kuba ibyo bintu birafasha iki muturage wakabijyanye muri ngabo mu gisirikari ukabwira ngo imana yanyeretse ko hagiye kuba intambara izahera hano kuno mupaka gutya na gutya mushyireho uburinzi uzi ko ukiri umwana ndi umwana nte wari uzi ko kano kanya imana ishaka kugutuma muri perezidansi ibyo wivugisha ikakubwira genda kandi nturi bugaruke ndi bupfese ntabwo najyayo imana ukayinanira noneho cyane uri umwana icya kabiri ikakubwira jya ku mujenerali mu kigo runaka umubwire ko mu minsi itatu muraba mutewe kandi nta n'umwe uzakira muri mwe mwese muzapfa n'ibikoresho bazabitwika ibindi babitware imana ibagabije abanzi babigarurize babaneshe wajya kuri uwo mujenerali mu kigo ukabimubwira ariko icyo nakubwiye komeza usobanure nasaba imana najyayo nta n'imana itajyanyohereza ntajya ariko umva nkubwire kugira ngo nze kuza kuvayo nayibwira ngo mu bwenge imana ikubwira rimwe ntimujya kuganira imana iguha umwanya w'ikiganiro reka nguhe bibiliya usome ureba abantu baganiriye kugira ngo bashyitse ubutumwa kuri ba nyirabo nkubwira ntyo ufite experience y'ahantu henshi abantu bagiye bafite ubutumwa ntibagaruke we rero ibyo uvuga urakoresha giga
ziri hasi kandi ibi bintu bagiye Imana itabahaye ubwenge. Wowe noneho ushaka guhakanya ibintu byo kuri iyi si, wemera Bibiliya, urabona iyi kamera, wemera Bibiliya, ndayemera. Hari ngombwira umuhanuzi wasize kujya gutanga ubutumwa, ari Bibiliya mumbwire, ari ni ukuvuga banza umumbwire dukomeze kera gake watangiye uvuga ingero ngo kujya muri perezidanse kujya hehe. Kera gake hazabaho kumenya abagiye guhanurira abo mu rugwiro bagenda baba babikira baba bapasiteri baba pasiterine. Oya barafi arega ibyo waharina byose nibyo byari nakubwiye by'inzozi warota. Kuki bigera kuri njye kumva ni inzozi, byagera ku bandi kumva ngo so si inzozi, aho bahashinga umuhati bamfashe bari kukurikirira ngo abantu abanyabwenge abantu bazi noroge abantu bazi mbe. Kuki wumva iyo bigeze ku muri mukeba nkanjye wumva ko ushaka kubiganisha mu bindi bintu nk'ibyo babanze kunyita mbere nyuma birangize bigaragaza ko aribo bari bafite ikibazo cy'imyumvire ya giga ziri hasi, batumvaga ururimi mvuga batasobanukirwaga ibyo navugaga. Ariko nyuma kera gake bakurikiye basanga ibyo navugaga kera byari byo. Barasi mba nkubwire reka badashyira na mikorofone hano, itunganye ubanze utore na mitendere kuko iyo ngingo ishaka kukuvuna njyewe nakaguru nge ntago nageze mvuga ikintu cyonye kidashoboka ku ino si ya Rurema no kuzura umuntu wapfuye. Ahubwo uri gusoza nka semeyika konguru wibe ugandije nawe yasoza avuga atyo ngo byose ndabibonye umva nkubwire nta bujenerali nta prime minister nta muturage usanzwe umva barafinda byose ibikomeye bizwi ikintu cyonye kidashoboka ikintu cyonye kidashoboka ku isi kitashobokera umwana w'umuntu nokuzura umuntu wapfuye ariko ije ku mana kirashoboka. Ibyo nabyo hashinga mihati reka uhafite giga nkeya kuko hari abantu benshi agera ku gituro agakubitaho bose bagahagurukamo bakajyana. Ubwo iyo atari imbaraga z'Imana afite abafite imbaraga z'imyuka mibi nyine nibyo nshaka kukwereka ko ako wari ukirengagize. Oya sinakirengagize ubushobozi buhari wowe imbaraga z'imyuka mibi uzi uyu muntu maze icyumweru umuntu azajya agera mu bantu bakavuga ngo uriya kana kari yarapfuye ubuse Lazaro ntumwibuka ndamwibuka. Yesu ahageze abandi bavuye ku idosiye yabigenza ate yaramuzuye ibyo biba bihagize kuri iyi si hari abantu bakora ibintu abandi bagakorerwa ibintu bakitsutsekera akakubwira nubwo nkuzuye inshuti yanjye ugiye kuva Kanombe aho bari bakuzi ugende wibere muri Nigeria witurire iyo uhindwe n'amazina nta muntu uzagufata ahubwo uzagera mu biro byaho bajye baguha n'ibyangombwa bagufate baguhe n'ibyangombwa utore. Iyi si ni mbaya sana mwitonde abafite giga nkeya nkawe wasanga waravukiye muri Malawi ukaba uri wo mu Rwanda muri Malawi bazi ko wapfuye uri mu Rwanda. Hari nk'urugero hano ushobora kubona abantu abantu nk'urugero bapfa hano buri munsi bashaka gupfira mu Rwanda ariko bakabatungukira mu Bushinwa. Ese wagenze ibihugu byinshi ibyo bintu wabidamo buhamya ko ari nk'umuntu uzi wapfuye wageze mu kindi gihugu ukamusangayo. Ariko wowe nakubwiye ku bintu byinshi giga zawe ziracyari hasi cyane kuko twe ari nabo twanashinguye bakamushingura mukamuherekeza neza neza ejo bundi mukamusanga i Kampala byabayeshinguye i Rwanda byabayeho waramubonye. Njye nimba nkubwiye ikintu mujye mwemera ibyo nimba ikintu kirenze giga zawe ntukajye ugisha impaka uwo byabayeho. Nabwiye nimba ugeze i Mombasa ugasanga telefone nk'iyi iri hariya wikwirirwa uyitoragura ngo uyibika ibyo mwamenyereye gutoragura i Rwanda mubika i Mombasa ntibatoragura ikintu bakinyuraho ku ruhande ukikomereza kuko iyo ukimara kuyikoraho ngo uratoraguye imari mwita iboro ako kanya iyo mari ikujyana ubwenge ntiwongera kumenya aho uherereye.
ukomeza uzunguruka uzunguruka iyo myenda wambayeho n'izo nkweto zikazagusaziraho ugenda utungukira ku mapuberi urya muri puberi none abantu bakazabona inshuro nyinshi bakavukire bawe bakabona uwo muntu asa kuko babazi ufite ikibazo cy'umwimere n'uwagwiririwe n'ikibazo ari umushitsi atari uwawe atazi kanuni zawe icyo bakora rero bahita bagufata bakakujyana bakagukuramo ya myenda bakakuhagira noneho ugahita uhumuka ugakanguka ukamenya aho uri bakakubaza uko byakugendeke ukabatekerereza nibyo nkubwira ibintu byo kuri yisi byose ntimubizi nta muntu uzi ibyo kuri yisi abakuru n'abakurambere baravuze yisi n'amabanga gendera iby'yisi n'amabanga we gendera kuri giga zawe ujye wemera ibyo giga zazi kwemerera kubika ubitse naho ibyo utarabika ujye ubikuza kubafite giga zirenze zawe aho ngo baba bantwaye nk'inuze nki baba bantwaye nk'ikise umuntu udafite ubwenge ariko ibyo uzi naganywa ko nta bitanga ibitekerezo ariko nanone ntabwo wabipinga ugashira akaboko kawe ngo bagace ngo ntibibaho oya uzashyira akaboko kawe ngo ugashete ngutege ngo uvuge ngo ntibikunda ngo ntibikunda we iyo nkurebye upinga ikintu njye buriya nakoze ubushakashatsi mu bapingage tujya no kubavugutira umuti abantu bapinga bagira kamere abo nibo tubyaza umusaruro niwe mbanza no kwemeza nyuma yawe iyo maze kubigeraho nkamwemeza nkamwereka nkamubwira cya gihe wavugaga nguke ubu nawe ngiye kumvugutira umuti ariko njye ntabwo mpinga uya ukora neza budapinga naho bariya bavuga ngo njye sinemera ngo ntiwemera sawa ikizakwemeza kirahari hanyuma rero barafinda tunabivireho rimwe wenda wasanga hari udukurikiye njye mu byo nemera barakurikiye abantu bose yego mu byo nemera by'umuhanuzi y'imana iguhaye ubutumwa noneho duyisaba ubwenge kuko nkange ushobora kuntanira nk'ubutumwa sibyo navuga nanjye ndi umuntu maze ntayobora igihugu ushobora kuntanira nk'ubutumwa ngabanye umutekano wanjye noneho wawe urenge ari uw'igihugu akakumuformata umutera ibishinge ubuhanuzi bwawe umutera ibishinge ndera kugira ngo umusubize hasi umwitsute usobanura icyo kintu cyo kwitsa ariko twumve uburyo witsa umuntu ukubwiye ibintu bitagushimisha ntabwo ari bitanshimisha kuko ntuzi kumenya ukuri kwa nyako ni tekinika irya nyaryo urumva hagati aho ni password imana yahishe abanyabwenge n'abatari abanyabwenge ntabwo wibuka wa mwami bajyaniye ubutumwa sibyo umuhanuzi aramubwira ati mwami uriya muntu uko ari umwami ndamushyira ubutumwa uti tugenda ubanze ubigenewe tumucira umugani umwami bamubwiye ati ibyo se byabaho mu gihugu koko umuhanuzi aravuga ati erega ni wowe ariko ntabwo yagiye ahita avuga ngo go kuko yari azi yuko yagira ingaruka imana yaramwetse ko ahagirira ingaruka ariko asaba imana ubwenge imana iramubwira ngo ugende mu buryo ahubwo kankukosore akantu kamwe byose byose ntabwo ku mpamvu imwe dukunda imana igira umuba w'impamvu isohororamo impamvu imwe ikakubwira genda nta bundi bwenge uri bukoreshe urakoresha imbaraga gusa zizira ubwenge kirakemuka aho vuga kiravivutse noneho ahandi kavuga genda we n'umugeraho umurebe gusa ntuhumbye we ubwe agakora ikosa agahumbye ako kanya nk'urugero naguha urugero urabona busia busa ku mupaka wa Kenya na Uganda hari abaturage bitwa abasamya ni ukuvuga arakureba atyo nawe ukamureba noneho kubera ubutazi ibyaho ngaho kanuni zawe utazizi ukamutanga guhumbya ibi by'abantu bahumbya humbye nimba kurebye nawe murebe muguze kugwa miswi ntuhumbye ntuhumbye kakubaye izi telefone zirakujya mu mubiri iyo kamera irakujya mu mubiri iki gikapu kirakujya mu mubiri ariya amabuye ibikeri biri hano ufite mu mufuka byose n'ibinote birakujya mu mubiri nimba hari amagufwa arakujya mu mubiri uzajye guhiga undi mutekinisiye ugukuramo ibyo bintu kandi none waba umuntu yapfuye bamara iminsi 40 barira
niko umuco wabo bumbi kiti kandi kindi bo ntibava hano ngo ajye nkiriya hirya kuvoma amazi urabonize wese za muviringo batukura mu ngo bo baratukura haraho batukura bakageza amazi agapfupfunyukayo bagashiramo ibizerekani ku migozi bakazamura amazi buri rugo rwigirira umugezi wabo ese barafi yego tuvuge n'urugero n'ubuga buri gahugu buri gace n'umuco wa tuvuge n'urugero ugiye kuba perezida w'igihugu haje umuntu witwa Baraka agiye guhunganya umutekano w'abantu batuye Gasabo yose ariko umva reka mbanze soze byita guhungabanya umutekano reka mbanze soze nashaka kukosora icyo kuko hari abafite iyo ndwara nshaka kugira n'abo bantu batuye muri Gasabo iryo jambo vuze ubwaryo yuri vuze gutyo ngo agiye kugirira nabi umuntu naba amaze kukubwira ikintu ntabwo buriya bagamize kugira nabi ahubwo abo bamugorofanya nibo bagira nabi umuntu uri bugire nabi kambanze nkosora aho siwe nkosora gusa ndakosora isi yose umuntu uri bukugirire nabi ntabwo yirirwa kubwira umuntu uvuga naba bafite ahubwo wa wundi ubika ku mutima avugira ku mutima we uwo niwe wagukora kandi nta muntu usoma memory card y'umutima wundi rero maze kumenya ko Albert yagambiriye ikibi Baraka wenda ntaragisohora sibyo uravuze ngo umubi nubika ikintu ariko tuvuge n'urugero nshobora kuba ari nge Albert ndiringa n'abantu bazamfasha tuvuge n'urugero nteganya kuzagirira nabi abaturage ba Gasabo ariko hari nk'umuntu natumye ushobora kumbonera uburyo akajya nkaza Namibia akangurira gitwaro karimbozi nzakubitamo karabutaka Gasabo yose gahita irimbuka none uwo uyoboye igihugu ugize umugisha umenyanye na wa muntu ari gutuma igitwaro sibyo ugahita utumaho Baraka wewe wambwiye ko ibintu byose babinyuza mu biganiro ukamubwira ati Baraka ko uri kugambirira ibi ngibi uri kubikoreshwa n'iki uri kubiterwa n'iki tukagira inama umva ukampugura icyumweru kwezi kugashira ukagira ukwandika wenda nkakubwira ko nabiretse wa muntu bakominikanaga washakaga kumuha bya bintu akongera akakubwira ko agikomeje uwo muntu wamukorera iki wareka ubuzima bw'abaturage bo muri Gasabo bukajya mu kaga cyangwa ubuzima bwe wabushyira mu kaga ukarokora bwo muri Gasabo icyo kintu uzamuye igitekerezo kiri cyo kandi nanjye nicyo cyampagurukiza kiri mu murongo w'ibyo ndwanya ni ukuvuga amakuru ni ingenzi radiyo Rwanda na televiziyo ntibabisobanuye icya mbere ni amakuru amakuru rero iyo umaze kuyamenya ntabwo ujya gufata wa muturage atarajya kuzana cya kintu ahubwo uyu uguhaye amakuru mugiye gukorana neza aho nyuma mutegereze wa muntu azanye bya bihangano none ahinguka hariya asanganwe muri hirya kandi ntimwegere uwo muntu nawe mukamufata bose mukabafata muri make ku buryo uri atabona ko ari we wa mugambani yego iyuka imana irakubamenya ubwenge nyine hagataho n'ubura ubwenge nzakureka ariko ntuvuge ngo ugiye guhutaza uguhaye amakuru cyangwa urakomeza uperereza usanze nayo siyo ugiye kumukubita ifuni ntabwo uba wishe umuti babarafi yego no munsi ndabona byagoye cyane ntabwo ari ukugorana kuko ibintu tuvuze bisanzwe mu buzima bw'abantu no muri Nigeria biriyo no muri Misiri na Sudani zombi Kongo nibyo byuzuyemo gusa i Burundi birahanyura byambuka bigenda Kenya byarahasesekaye ubwo urumva amahoro y'Imana ahose mvuze naho ntavuze Afrika igira amahoro ese barafi yego ubundi ntagihura abaho mu gahinda gakabije njewe nakubwiye agahinda gakabije kazanwa n'uko umuntu ababaye nakubwiye nta kimbabaza kiba kuri iyi si uranansira nkakwihorera ntabwo wari wiheba ukumva uri hehe njye sinjya niheba kubera iki kandi ibintu nababwiye ibidatekereza ntabwo bimanaginga umuntu utekereza ikintu ntikigira giga kiraza kukumanaginga gute wowe ufite terabytes ntibibaho ntabwo bibaho
nje nakubwiye sinjya nicuza sinjya nsaba imbabazi kandi sinjya mpohotera nkora ibikwiye kandi manza kumenya makuru ahagije shingiro uzajya utuma wakwita intagondwa kuko umuntu udasaba imbabazi se ntabwo ari ukuvuga ngo ube ikigoryi ngo umpatire imbabazi ku kintu nakoze ngo nyemere ngo nkunde ngaragare ngo ndeke kuba intagondwa unyemeza nemere amakosa atari ayanjye ntabwo bibaha ahubwo wowe unyemeza ayo makosa atari ayanjye ngo nemere ngo nkunde ngabanyirizwe ibihano kandi ntakoze igikosa we ni we ntagondwa mbi cyane ahubwo ndiringana nawe wowe uri imana ukoze neza cyane ariko nshobora kumenya icyo mbeshera nakoze nicyo nakoze menya kubitandukanya we rero gushaka kunyemeza ko nabikoze ntabikoze uburi intagondwa uri kwinyitiranya ubwo intagondwa hagati aho iba ari iyihe uwiteka wenyine niwe ufite igitabo n'amashusho na kamera z'abarenganye kuri iyi si barenganyijwe abapfuye abafunze abameneshwa barenganyijwe n'uwakabaye abarenganyijwe akaba ari ubarenganye ibyo ngibyo Yesu ari mu isi abana n'abantu byarakozwe urumva bizarangira bitese ntabwo ibyo bishakira igisubizo ibintu bitazaboneka none Yesu nawe uri kumuca amazi aho gutera ikirenge mu mirimo yakoze yakubereye ingero nziza none wowe ushaka kuri batizo nzaba nkiriho nugira umugisha ibyo uharanira bikagerwaho ibyo urererwa bizaba uruhuri ubwo wowe bizaba 190 abandi nimba ari 100 wowe bizaba 500 000 none nawe ubaye umuhanuzi bakwitse noneho icyo nicyo wakwepanga nakubwiye imitego y'abaruda ibiraho iteguye uguye munyeshe nawe usoza uhanura sawa komeza uwihanuye keretse nimba ushaka kuva kuri kamera umaze kwivuguruza univuguruze uko ibyo uvuze yari impanuka upfuye gakubita amagambo nimba uzi ko ari byo ukubisaho kubera kuburana ugamije gutsinda nta kuri kurimo bibwira abantu ko yari impanuka igukoresheje ibyo naho bundi ahari ndahabaye ntaho ngiye nta mpanuka navuga ukuri kuko urimo ndibaye umutima wawe sawa ubwo ni ukuvuga kare watangiye unenga abahanura kandi nta mbuto zo guhanura bafite ubwo nawe usoje uhanura kandi utari umuhanuzi nindakubwiye ko ntari umuhanuzi se dubaye rutse abana none se ko duhanga wose kuki wanengaga abahanuzi bahanura nabi none ni wowe uhanura neza urumva abantu icyo mfana na ba mukeba banjye bakurura bishyira abandi badashaka ko bakoraho barafinda si byo ubundi reka nkubwire mbwira nta kibazo buriya ikintu umuntu areba reka nkanze nkubwire buriya ikintu umuntu arebesha amaso ye ntacyo kizamutwara ariko nta nicyo cyatwara abantu ariko ikintu umuntu asohoye cyamwica kikicisha n'abandi si byo niyo mpamvu uru rurimi rwacu ariko ubu ukoresha giga zihagije cyane nakubwiye hariya nyuma tuvuye ngo ujye ushimira uwavuze utavuze ujye umutinyira kurahubwo kuko we abitse sitowa na sitowa z'ibituriki by'imansura bya kirimbuzaho ujye utinya umuntu utavuze ujye ushimira cyane uvuze niyo yavuga ibitagushimishije ariko yavuze byibuze ugira aho uhera ariko utavuze agira ubukanashaho ubu egisipuriyanse mufite ni nkeya rero bibiliya yavuze nk'ubu ngubu ushobora kuba bibiliya uzi ukuntu bibiliya yita runo rurimi ni inyama yotsa itwika urukumva kandi yica ikoresheje iki ibyo yavuze kandi wibuke n'abandi bakuru n'abakurambere bavuze ngo inyama ururimi n'inyama yigenga ururimi n'inyama yigenga ntiyigenga gute rero ni ukuvuga yigenga muri bwa bwisanzure kureka umuntu akavuga noneho nimba yari afite ubucyuyi ku mutima akabukura bugapfupfunyuka bukagabanyuka n'ubukana akazavamo umuntu mwiza semeyika kunguru ntiyapfuye yicuza yihaniye abaye n'umurokore agenda abwiriza ijambo ry'imana ntiyaguye no ku nzira atagira aho ataha yari minisitiri w'intebe katikiro ari n'umujenerali
yarisha abantu benshi kubera kwica abantu benshi abura n'umutsumbikira Brafi amahoro n'urukundo byogere agahanga kabwi umuntu ati nazize n'uzari ariko uzazira ururimi rwawe icyo ni kimwe impamvu yamubwiye ari cyo surayizi yaravuze ati se wa mugabo we urarebye kureba ntacyo byare kugutwara ariko banyije pe ndashyiramo umwuka nujya kuvuga ko hano hari umuntu wapfuye ntawe wabonye anyica nta n'ugaragara barakubaza amahoro n'urukundo urabiburiramo hagataho urabiburiramo warebye ko bihagije ukigendera yego undi ntiyumvise ibyo yamubwiye yego aravuga ati ntago bihagije ibyo ngibyo aravuga ati ha nazizo rw'abagabo uzazira akademi kawe byarangiye wa muntu agiye kuvuga ati duhari ambonye umuntu bamwishe polisi igeze ati nasize ari kuvuga bageze ati ye muntu wazize iki basanga umwuka washije bati nta kuntu waba utabizi kubita ipingu sibyo aravuga ati nazizo rw'abo barafi amahoro abo bari mukuri barafi amahoro bari mukuri bari mukuri bari mukuri barafi amahoro n'urukundo eh umva batara mugoro fanze amahoro n'urukundo we yararubuze amahoro yapfiriye mu karengane k'ibihekane